Hello, uyu munsi nyakukwereka icyayi kiryoha mana yanjye, kiryoha cyane. Ikintu cya mbere tujya gukora urapima itasi y'amazi. Ubundi icyayi cyiza kiba ari icyayi kitari umujago, kuko icyo ngiye gukora kirimo amata. Umujago ni igihe amata yabaye makeya, amazi akaba menshi. Ubona gisa na kaki. Hanyuma turafata icyayi, ngiye ngiye kugikwanshyiramo umwenya. Uyu ni umwenya. Niba utaruwizi no kusa, ariko umwenya mu cyayi cy'amata uraryoha mu rwego utakumva na mu cyayi cyayi. Ubundi iyo mfite tangawizi nyishyiramo, ariko utayifite nta kibazo. Uyigutera ikibazo mu nda nabwo nta kibazo. Amazi rero niyo mbanzamo, amata yo nyishyiramo nyuma. Kugira ngo mu cyayi cyayi ukore, ndawuhina cyane ku buryo impumuro yayo iva. Nkunda mu cyayi cyayi, ntabwo ushobora kubyumva. Nkunda mu cyayi cyayi ku rwego ntarabasha kumenyera, ku buryo ahantu hose numvise mu cyayi cyayi numva mbese nshaka kujyayo. Hanyuma dushyiremo n'umwenya, noneho dupfundikire. Amata ntabwo aragira igihe cyo kujyamo n'amajyane. Ikindi kintu nshyiramo hano, iyo ntetse kino cyanjye ntekana n'isukari. Reka nyizane, ndabona hano yari ishizemo, tubanze tuyongere. Ese namwe mwabonye ukuntu isukari isigaye ihenda we? Isukari nicyo kintu ubundi kitahendaga none, ibintu bisigaye bimeze nabi. Okay. Kubera ko ngiye gukora icyayi kivamo ibikombe bibiri, ni ukuvuga nashyizemo igikombe cy'amazi, ndashyiramo n'igikombe cy'amata, ibi ni bibira. Reka dushyiremo ibiyiko, njye ndikundira ibintu biryohereye muri isukari nyinshi. Reka dushyiremo nk'ibiyiko bitatu binini, cyangwa kugira ngo itaba nyinshi, aho kugira ngo zibe nyinshi yaba nkeya, reka dushyiremo bibiri. Bitangiye no guhumura. Rero isukari nyishyiramo izi saha mbere. Nyishyiramo mbere kugira ngo ishye neza, numva aribwo icyayi kiryoheye kurusha iyo uyikoroze bisanzwe. Ubundi ndi kugupimira ko ngenda ngereranye n'ubundi hakavamo nk'amatasi abiri. Ndi kugupimira rero kugira ngo nawe bikorohere. Reka nzane amata nayo tuyapime. Ni ukuvuga ngo itasi y'amazi n'itasi y'amata ni ko bipima, bikaba bingana byose. Icyayi kiza kiryoshye, kimeze neza, kitarimo amata menshi cyane asemana, kitarimo n'amazi menshi. Dupime amata. Ayo ngiye gukoresha ni inyange, ariko byo wakoresha bishaka. Katuyuzuze aho bigeze hano. Umwuka utangiye kumvikana, hari guhumura neza. Umva ni agacyayi ushobora kunywa nimugoroba, mu gitondo. Njye nkunda icyayi ku buryo igihe cyose maze kunywa mba numva narenzaho icyayi kurusha ibindi bintu bikonje. Ariko kukanywa ku mugoroba nko mu ma saa kumi, ntako bisa. Icyayi cya saa kumi ntako bintu gisa pe, kiba kiryoshye. Voila, amata aruzuye neza. Kubibona reba n'imbere ukuntu bimeze, byabize. Isukari nayo itangiye kuyenga. Reka none dushyiremo amata. Ntabwo nkunda gushyiramo amajyane mbere, kubera ko ntabwo nkunda amajyane yakoze cyane. Niyo mpamvu ntahita nyashyiramo mbere. Amazi arahiye, amata nayo ngiye kuyabizaho gatoya, duhite dushyiramo amajyane. Voila. Noneho hano dushyiramo tujyane. Ngenda nshyiramo mu by'ukuri nkareba uko bisa. Ntabwo nakubwira ngo urashyiramo akayiko kangana gute, ariko nk'aka nayo nshyizemo agace kako kubanza karebe gahagije kuri njyewe, kuko sinkunda amajyane menshi. Ariko niba ukunda menshi nta kibazo, ushobora kongera ingano y'amajyane. Kapfundikeho gatoya ase nashya, ariko ntashye cyane. Yahiye yakabije mba numva atampumurira neza. Mbese ni nk'amasegonda 30 cyangwa reka tuvuge umunota. Hanyuma icyayi cyacu kibe gihiye. Iki cyayi ari n'umuntu wenda amajyane menshi utayashobora, biba byoroshye pe. Noneho hano ndi kukivanga kugira ngo amajyane akwirwe hose, ariko
umva n'uducyayi cyayi n'umwenya bisigaye bitarakora byumvikanamo neza. Et voilà, tuzane akayunguruzo hanyuma Easy Delicious Tea ibirabone. Njye nkunda icyayi giteguye neza. Niba ngiye kunywa icyayi mba nshaka ibintu bisa neza biteguye. Birimo umuteguro mbese nta muteguro kuri njye ntacyabaye. So kugira ngo icyayi kitamvuna kimeneka ku kabinika kanjye, reka nshyireho umubirikira n'utuyunguruzo. Dukureho akayunguruzo dupfundikire. Aka kabinika ndagakunda, nakaguze kera mu birongoranwa muri kuko undi muntu ajya gukora uko ategura. Utuntu twinshi twiza ufite ukatwiyegereza kugira ngo bibe ufite umuteguro. Hanyuma ugashyiraho akabiswi, agatase. Et voilà, Easy Delicious. Uri kwibaza utegura uyu muntu gutya ukamushyira icyayi bimeze gutya, ngo barumbwire ko niba udakunda icyayi utagikunda. Easy Delicious, uburyo ushobora gukora umuteguro ukashyira umuntu neza. Nta plato ihambaye ukeneye, ndi kwikoresha akabaho n'ubundi nsanzwe nkateraho ibitunguru n'amanyanya kandi urabona ko birasa neza, biraryoshye, biri Easy Delicious. Reka none dusuka icyayi urebe. Agacyayi umva iki cyayi kiri no guhumura neza na hano, sibyo Pita avugisha kuri wowe inyuma cyane. Kirahumura neza kandi urabona ko giteguye neza. Mu masakumi rero saa kumi n'imwe kukirisha utubiswi umva biba bisa neza. Nyine ibiriyo byiyongereye nawe urabibona, uri kubona ikintu gisigaye kimbyibushye, ariko biraryoha, biraryoha cyane kandi aba hanahumura neza. Unyweye icyayi gihumura neza, mbabara n'ujye guteka icyayi utaha ntugashyiremo amajyane gusa, ni ukuri. Icyo cyayi kiraboha, ujye ushyiramo uturungo, uzanemo utuntu dushyashya. Cheers ku cyayi. Mvuye guca ururabo muri jaride, uri kurubona. Reka dushyiremo utuzi hano. Voila, reka wenda tuze dushyireho hano kitatukorwa icyayi. Et voila, Easy Delicious. Ugategurira umuntu ukamushyiraho n'akarabo uciye aho hafi muri jaride, ubundi ukajya gutegura. Njye rero reka njye gutegurira husband. Ndi muri mudu y'umuteguro. Nawe ushobora kubyitegurira, ushobora kubitegura undi muntu ukunda, kandi biri Easy Delicious. Voila. Wow, uri kubona ukuntu bisa neza. Mbwira ko umuntu akuzaniye icyayi gusa udahita ukunda icyayi niyo utajya kimwe. Birasa neza kandi umuteguro ni wo wa mbere.